Reka nongere mwikaze ukunda gukurikirana ibigano bya Kora TV Show. Nizere ko mumeze neza rero nk'ibisanzwe murasozwa na musore wakunda uru bifuriza imigisha nyagasani Krista igitangaza makuru cy'ambere kiracyari Kora TV Show. Nizere ko umeze neza ukunda kutwumvira iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo, amajyaruguru. Abantu badukurikirana muri mu mujyi wa Kigali ndabasuhuje nizere ko Imana ikomeje kubandindira. Uyu munsi ni ku cyumweru, nizere ko wagize icyumweru cy'umugisha kandi Imana ikomeje kukundindira. Nubwo umeze neza gusa hari abatameze neza, niyo mpamvu uyu munsi nkuzaniye inkuru ibabaje y'abakozi cyangwa abanyamuryango ba FPR Inkotanyi bari kwerekeza i Musanze bakoze impanuka. Byagenze gute? Niyo makuru tugiye kugenda tuganiraho hano kuri Kora TV Show. Umwe yakomeretse, umwe yapfuye, abandi barakomereka cyane. Byagenze gute? Si impanuka yatewe n'iki? Ni amakuru ababaje, murabizi mu mpera z'umwaka barimo ibisitaza byinshi cyane, harimo ibibazo byinshi cyane, ariko ubu ugomba gusenga kugira ngo Imana irusheho kugutegurira ejo heza. Iyi mpanuka rero yabereye mu karere ka Rulindo, ni impanuka y'imodoka Coaster cyangwa iyo abantu benshi bakunda kwita taxi Coaster. Ni imodoka izi za Coaster murazizi cyane, yakoze agisida murabibona ko yari habuze gatunguringa umuhanda. N'amakuru ababaje, byagenze gute rero n'iki cyateye iyi mpanuka? Reka nze mbarebere bimwe mu bintu binyamakuru byagiye bitangaza kugira ngo turusheho kujyana kantu ku kandi. Ni mu gitondo cyo kuri iki cyumweru tariki ya 24 Ugushyingo 2024, imodoka Toyota Coaster yari twa abanyamuryango ba FPR Inkotanyi yakoze impanuka, umuntu mwasiga ubuzima, abandi 28 barakomereka. Murabibona ko yaguye nabi, ahubwo kuba hapfuye umuntu umwe cyangwa hitabye Imana umuntu umwe na amashimwe nabyo ne twabara kuvuga ko Imana inakitabakoreye, kuko mu bantu 28 hakitaba Imana umuntu umwe, murumva ko Imana nta kintu itabakoreye. Impanuka yabereye mu muhanda wa kaburimbo Gicumbi Base. Abantu benshi barazi muri Base uri hafi kugera za Musanze, uri kuza muri za Musanze. Abantu benshi murahazi kuri ura mugezi wa Base. Ubwo iyi modoka yari igeze mu karere ka Rulindo, umurenge wa Cyungo, akagari ka Rwiri, mu ikorosi riri mu mudugudu wa Sakara. Abantu mushobora kuba muhazi, wenda abantu muri kumva inkuru, cyane cyane nk'abantu batuye mu karere ka Musanze. Yahageze ikimara kwagira, umushoferi yagerageje gukata imodoka ariko biranga, ikorosi riri mu bana rirerire, birangira imodoka nyine bibaye gutyo uri kubibona yacuramye mu muhanda. Abo banyamuryango ba FPR Inkotanyi bari baturutse mu karere ka Gicumbi berekeza muri Musanze, aho bari bitabira inama y'umuryango ku rwego rw'intara y'Amajyaruguru. Abarimo 19 bakomeretse byoroheje, abandi 7 bakomeretse bikomeye, bahise bihutiranwa cyangwa babasimbukana babajyana ku bitaro bya Kinihira n'ibya Byumba. 4 nibo boherejwe mu bitaro bya Shike, urumva ko bakomerewe cyane. Umuyobozi w'akarere ka Gicumbi Nzabonima Emmanuel yemeje ko aya makuru avuga ko bari bagiye gufasha cyangwa abakomeretse kugira ngo bavurwe, bagomba kubafasha ibishoboka byose. Yagize ati "Imodoka yari igeze mu ikorosi ryo kuri Rwiri, nk'uko nagiye mbibabwira, nibwo ataye umuhanda ikabura uruhande, umuntu umwe niwe wahise hasiga ubuzima, nk'uko nagiye mbibabwira. Naho abandi bose bakomeretse nk'uko nagiye mbibabwira. Abo 7 bo bakaba bakomeretse cyane, murumva ko 4 babohereje ku bitaro bya Shike. N'impanuka yagiye ibera ari mu karere ka Gicumbi. Ayo ni makuru ari kuvugwa muri aka karere cyangwa muri iyi ntara y'Amajyaruguru. Ubona ko ari inkuru idashimishije. Nibyo byabereye ku banyamuryango ba FPR bari bitabiriye inama mu Majyaruguru. Ari amakuru ari kugenda acicikara ku mbuga nkoranyambaga, bari kugenda bavuga ko ari abantu bagira muri 7 bitabye Imana. Ariko mwabyiyumviye, ndatekereza ko umwamaze gusobanukirwa uko aya makuru byagenze. Mukomeze gusenga kandi Imana ikomeze kubibafashamo, kuko murabizi ko mu bihe by'imara z'umwaka hari abantu benshi tujya tuganira bakumva kubera impanuka, kubera guhora bumva ibintu by'impanuka mu maso yabo cyangwa mu matwi yabo, babona ibintu by'impanuka bakavuga ati ntabwo tuzongera gutega. Ariko se wabigenza gute? Nandi nyine na umenye ikizamwica uko byagenda kose, ahubwo ugomba kurushaho gusenga kugira ngo nuramuka unatashye uzataha amahoro kandi ibintu byose birusheho kugenda neza. Muraza mwandike muri comment rero mutubwire uko bimeze aho hirya no hino, kandi nizere ko Imana ikomeje kubandindira aho iherereye hose. Nayo makuru ari kuvugwa mu karere kanyu
hari amakuru nagiye mbona ku binyamakuru bigiye bitandukanye, mbona uturere twinshi n'amakuru ari kugenda avugwa mu turere twinshi, ari umugabo nabonye wakubitinga umugore mu isoko, ari n'amakuru menshi ari kugenda avugwa y'umugabo wiyahuye ngo yabonye ngo umukobwa cyangwa ngo girlfriend we bakundanaga ngo asanze aryamye n'undi musore yandika ibaruwa. Ni umusore w'irusize, nabonye hari ibaruwa yasize. Wenda icyo kiganiro nacyo ndaza kukiba kuri aho kuri Kora TV Show kugira ngo murusheho gusobanukirwa. Urazo tubwira ati wowe naya aya makuru ari kuvugwa mu karere kanyu, hari no katurebe dusimbukire nko kuri aya makuru y'umugabo watawe muri yombi azira gukubitira umugore mu isuku, byagenze gute rero? Reka tuyabanyuriremo kugira ngo turusheho kugenda twungurana amakuru. Ni amakuru yanditswe n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye bavuga kuri batayi muri yombi umugabo wagaragaye akubitira umubyeyi mu isoko. Muze tuganire mu by'ukuri umuntu w'umugabo noneho ufata umubyeyi umugore basi yari abagabo arwanye urabyumva, ariko umuntu w'umugabo none ufata umugore akamukubitira mu isoko ahantu hateraniye abantu aba ari akamenyero, aba ari ugusebanya, mbese muri make baba bagomba kumukatira urumukwire. Byagenze gute rero? Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwataye muri yombi umugabo uherutse kugaragara akubitira umubyeyi mu isoko mu karere ka Kayonza, nyuma y'uko yaramwishyuje ibihumbi 40 yari asanzwe murimo. Ibaze noneho kuba umuntu akuri mideni yakwishyuza ukamukubita. Nk'uko ibinyamakuru byagiye bibitangaza, bagiye bavuga ko uyu mugabo wakubise umugore mu isoko yari asanzwe ari umupasiteri. Bagerageje kumubaza cyangwa kumusobanuza impamvu wakubitiye uno mugore mu isoko, avuga ko yaje amwishyuza nabi ari no kumuteza abantu. Ibaze umuntu kwishyuriza mu isoko. Namwe muraza mutubwire niba umuntu agwaye ideni, nawe nubwo nyine ubutemerewe kurwana, ariko niba nyawe na wagurije umuntu ntukajye ugenda umuteza abantu, kuko kwishyuriza umuntu mu isoko urumva ko haba hajemo n'ibindi bintu. Muraza muri comment tuganire mutubwire ngo wowe ubyumva gute. Niba wagurije umuntu ni ngombwa ngo ujye kumwishyuriza ahantu abantu bose bari kwiyumva cyangwa bari kureba, ngo niyo mpamvu wamukubise ngo aje amwishyuriza mu isoko anamuteza abantu, avuga ko nyine ngo yanze nyine ngo kumwishyura ngo yabitewe n'uburakari kubera abantu benshi nyine ngo bari kubareba babyibazaho, bahita batangira guseka umugabo bavuga ngo umuguzi umugore ukanga no kwishyura. Niyo mpamvu ngo yafashe umwanzuro wo kumukubita. Gusa yemeye icyaha anagisabira imbabazi, avuga ko ibyo byose nyine yabitewe n'uburakari. Itegeko rigena cyangwa itegeko ryemeza iki cyayo kigwamye bigenda gute? Iki cyaha kigwamye cyo gukomeretsa cyangwa cyo gukubita no gukomeretsa ubugomba guhanwa igifungo kitari munsi y'amezi 6 ariko kitarenze umwaka umwe n'ihazabu y'amafaranga 100,000 ariko bitarenze 300,000. Nayo makuru ari kugenda avugwa hirya no hino mu turere. Ubu ngubu nari nabateguriye, mukomeze kugira ibihe byiza, ndabakunda cyane. Muraza mutuganize muri comment, tugaruke nko kuri iyi topic ya nyuma mutubwire ngo uyu mugabo ari umugabo ari umugore ninde uri mu makosa. Wenda uyu mugabo nabari mu makosa ariko ni uri mu makosa cyane, ariko mutubwire ngo niba waragurije umuntu cyangwa umuntu arakugwijije amafaranga ubugomba kujya kumwishyuriza mu isoko, cyangwa ubwo nawe impamvu yagiye kubikora nuko ari kubona yarayaheranye. Muraza mutwandikire muri comment, niyo mpamvu mba ndi hano buri wese n'ibitekerezo byari abantu nagiye mbona kuri Twitter cyangwa izindi mbuga nkoranyambaga bagiye bapostinga bino bintu bavuga ngo ariko umuntu w'umugore akwishyuza gute mu isoko, noneho abizi ko abagabo twihagararaho cyane. Abandi bakavuga ati niba mwihagararaho kuki wanze kumwishyura, niba muba mugomba kwihagararaho kuki utatanze amafaranga abandi. Ibyo byose niba biri kuvugwa ku mbuga nkoranyambaga. Muraza mutwandikire muri comment, niyo mpamvu mba ndi hano kugira ngo ndusheho kubagezaho amakuru agiye atandukanye, kugira ngo ibintu byose birusheho kugenda neza, turusheho kungurana ibitekerezo. Njye wumvaga kuri mikoro ni umuhungu wanyu Krista, wowe urinde? Uraza ubyandike muri comment utubwire ngo wowe urinde, kugira ngo turusheho kugenda twungurana ibitekerezo. Mukomeze kugira ibihe byiza rero, Imana ikomeze kubandindira. Ushaka kutwandikira kuri nimero ya telefoni ni 0790905620, asigaye turusheho kugenda twungurana ibitekerezo. Ushaka kutwandikira neza, comment zirafunguye ku YouTube, watwandikira muri comment ukatubwira uko ubyumva. Nibyo byiza, nibyo byarushaho kuba byiza kugira ngo turusheho kungurana ibitekerezo. Mukomeze kugira ibihe byiza, Imana ikomeze kubandindira. Bifurije icyumweru cyiza, iki cyumweru tugiye kwinjiramo Imana izabaye kuronka kandi izagikomeza kubandindira. Ciao ciao, mukomeze kugira ibihe byiza. Njye wumvaga kuri mikoro nakwibwiye Isoboze Krista, wurinde? Byandike muri comment, asigaye Imana ikomeze kukundindira. Ciao ciao.